Ibihe byiza kuri mwebwe bakunzi ba Kaboss Fabrice, nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi rero tugiye kureba feature nshyashya ya YouTube yasohoye, aho ushobora kubona umubare w'abasubscribers bawe, ukabona amazina yabo, ukabona liste yabo, abagukurikirana bose. Tudatinze rero, uraza ukajya hano kuri profile yawe, hano handitse You. Iyo umajije kuhaza, uraza ugahita ubona hano hantu handitse ngo "See your subscribers". Uhita uza ugakoraho, ugahita ubona aba subscribers bose bawe nta n'umwe uvuyemo. Ariko hano bakubwiramo ngo "Only include users who have made their subscription public". Abangaba bagaragara ni ba bandi nyine baba barashyizeho option yo kugaragaza abantu bakozeho subscribe. Urabona nk'aba ngaba bamenya byose TV show, HD Media TV, Imfura Chris Official, Aline Official, Benjamin Mathematics, aba bose urabona ko bahita bakwereka aba subscribers bawe. Ikindi kandi, hano ushobora kuza ukaba wasortinga aba subscribers bawe ukoresheje hari option ebyiri: kuba wareba aba subscriber bagendeye ku baheruka, nk'uyu nguyu wenda Filizo Film niwe uheruka gukora subscribe, we na Alan Boy. Noneho hano hakaba hari na option yo gukoresha subscriber count, bakabasortinga bagendeye ku bafite aba subscribers benshi. Reka tubikore nka gutya urebe. Urabona hahita haza nk'uyu Mwarimu Albert Official, Engineer Maurice TV. Kadukore nko kuri Mwarimu Albert, urabona ko afite abasubscriber 21,000. Wajya kuri Engineer Maurice, afite 19,000. Urumva bagenda bava ku mutoya bajya ku munini. Genda rero nawe urebe kuri YouTube channel yawe, umbwire muri comment nimba nawe iyi feature uyifite. Ndabakunda cyane rero. Iyi video nimba igufashije, kora subscribe, ufungure inzogera, duhurire muri video utaha. Ciao.